Muraho neza nitwa Nsanzimfura Vena ibisanzwe nkaba ari jyewe muyobozi mukuru wa kampani yitwa Umuguzi Muhire Limited akaba ari nanjye washinze iyi website yitwa isokorigari.com akaba ari website igamije kwamamaza ibikorwa by'abacuruzi baba ari abagamije inyungu cyangwa se abatagamije inyungu yaba se ari za ONG amashuri makoperative ndetse muri rusange ni abantu baba ku giti cyabo ndetse n'undi ari we wese wifuza kumenyekanisha ibikorwa bye byaba bisanzwe bizwi cyangwa se yifuza kubyagura cyangwa se agitangira bityo ibyo bikorwa bye bikamenyekana abagenera ibikorwa bakabasha kumumenya bakabasha kumenya aho akorera bakamenya uwo ari we izina rya business ndetse bakabasha kumugana bakamenya social media accounts akoresha kugira ngo babashe kuzisura bashaka kuvuga Facebook, Instagram, Twitter cyangwa se X ndetse n'izindi zigera kuri 12 bityo umuntu ubasha kubigaragaza byose yongera visibility ku rubuga cyangwa se muri Google uburyo abantu benshi bamenya ibikorwa bye iyo rero bivuga yuko uba ugomba gutegura koko amakuru agomba kugenerwa abakunda ibikorwa byawe birimo amafoto bishobora kuba birimo se video byo wategura bishobora no kuba birimo text nziza ubwo navugamo ko ushobora gutegura na description cyangwa se description y'ibyo ukora mu magambo ahinnye mbese navuga ngo urinde iyo kampani yawe ni iki ikora iki kugira ngo abantu barusheho koko gusobanukirwa muri aka kanya rero twareba nk'iyi kampani navuga yitwa Albertine Tours kuvuga ngo ni kampani itanga serivisi z'ubukerarugendo niba muri kureba neza urabona ko ahangaha hari ifoto navuga ko ariyo muri parike urabonamo inyamaswa nubwo zitari kugaragara cyane kubera yuko ni ifoto iba yafatiwe kure ariko muri bakigarawundi rwose urabona yuko harimo inyamaswa z'ibigizi ndetse uyegereye namwe mufungure murebe urabona ko ari inyamaswa nyinshi cyane muri savana cyangwa se mu bwatsi bwa parike nasiyonali y'Akagera hano hari ifoto ya profile mbese igaragaza ibyo akora undi we ashobora gushyiraho ifoto ya cekayuri hari ugushyiraho ifoto ya igaragaza logo ya kampani ye n'ibindi kampani nk'uko nabivuze izina ryayo ngiri ariko iyo ukanze ahangaha ubasha kuboherereza mesaje akayibona kuri telefoni ye igihe wifuza ko yaguha koko izi serivisi iyo ukanze ahangaha nabwo ubasha kuba wamuhamagara ariko by'umwihariko byo uhita ubona na telefoni ye ukaba wayikompoza ukamuhamagara ahangaho ni igihe ushaka kumuha review ushaka kuvuga ni nko kumubwira ngo ukora neza utanga serivisi nziza kwa kundi umuntu nyine umubwira wowe uko wabonye ibikorwa bye hanyuma tuje hano hepfo uraza kubona ikarita ya Google ikarita yo kuri Google ni iranga aho uyu muntu aherereye akorera hafi rero y'ikibuga cy'indege ahangaha nanjye narahageze ndetse niba muri kubibona hano hari akandi kamapu gato hano ku ruhande naho n'ubundi karagaragaza aho nk'uko iyi mapu nayo ibigaragaza naho akorera niho ofisi ye iherereye wifuza uzahagane munsi y'ikibuga cy'indege muri uriya muhanda muri kariya karongo
ikiganza sura cyangwa se X wayisura cyangwa se Twitter LinkedIn wayisura ndetse na WhatsApp iyi ni nomero y'umuhanda aherereyeho bityo ubasha kufata moto cyangwa se imodoka ubasha kugeraho bitagoranye hanyuma iyi ni ya description navugaga ubasha kwandika magambo make uvuga uwo uri we n'ibyo ukora ndetse na serivisi utanga hanyuma ahangaha hari amwe mu mafoto nibyo navuga yuko utegura amafoto ashobora kwatractinga cyangwa se gukurura abazabona iyi konti yawe uzafungura iyi konti yawe abazafungura kuri iyi link ibikuranga kuri urubuga rwacu kuko ubu hari abantu bagera ku 30 banarenga ariko uyu nguyu ni umwe kandi murabona yuko ibikorwa bye hafi ya byose biri ku rubuga angaha ntabwo ndi bukomeze gutinda cyane muragenda mubonamo amafoto y'ubukerarugendo murabonamo ifoto y'ingagi mu birunga murabona abakerarugendo murabona intare muri parike y'Akagera murabonamo make rero murabibonye uko bimeze iyi konti y'umuntu iyi listing y'umuntu iyi company urabona uko imeze amakuru ifite nawe birashoboka ko ushobora kuza wowe ufite amakuru arenzeho ndetse ufite na video tubasha kuyishyiramo ahangaha kandi bikarushaho kugenda neza amagambo make rero nababwira yuko nabahamagarira kugira ngo muze mwamamaze mugaragaze ibikorwa byanyu hanyuma tubashe kubimenyekanisha iyo rero ubasha wifuje gukomunika n'uyu muntu ukagira icyo umubwira cyangwa se ukamusaba serivisi n'ubundi uzangaha ukavuga izina ryawe ukavuga imeri yawe ugashyiramo telefoni yawe hanyuma ukifuza ukamubwira igihe wifuza ko yawe yagufasha ugashyiramo ahangaha ukagira serivisi hanyuma time byagusaba yuko bibashyira ahangaha byabiheraho mukamwana kugana hanyuma ahangaha wowe ushobora gushyiramo aho kode yaho uherereye umuntu ashobora kumwandikira ariko ahangaha akaba yashyiramo yuko wenda aherereye muri Kigali cyangwa utuse iburengerazuba amajyaruguru amajyepfo gutyo cyangwa se hanze y'igihugu cy'u Rwanda hanyuma ahangaha agashyiramo aherereyemo hoteli tours and travel hanyuma ahangaha avuga nanone cyane cyane nk'ahangaha abasha kwandika nanone aramushakira iki cyangwa se wowe umwandikiye uramushakira iki mu magambo make kugira ngo agire igitekerezo kugira ngo najya no kugusubiza koko agusubize yabonye icyo wifuza icyo umushakira hanyuma ukavuga yuko ushobora kuba uri bujye kubona birumvikana igisubizo ariko niba igisubizo ukeneye hari abandi bantu bakora umwuga nk'uwe ariko ukaba wifuza ko nabo bagusubiza icyo gihe ugira ahangaha ariko iyo ushaka ari we wenyine uri bugusubize ubundi ukandanga hanyuma ahangaha ukagatikinga kerekana yuko amabwiriza y'urubuga yemera kandi
bore make rero nanifuje kubabwira no kwishikariza kuza kwa kuvuga cyane cyane abanyarwanda yaboneka ni muzo umenyekanisha ibintu byanyu ndabizi neza ko mufite ibyo mwifuza ku byo mukora kandi byiza ariko ndasanga umuntu ibikorwa bye akora ahana bikorera ababizi nyine ari babandi b'inshuti ze babandi ba muri WhatsApp ye babandi se wenda bisharinga kuri email se cyangwa se kuri Facebook aho yabishyize ariko urubuga nk'urunguru rubasha kuba rufite aba members bari hejuru y'ibihumbi 30 kuki utabasha gushyiraho iyo poste yawe kuki utabasha kuza kwamamarizaho kugira ngo abantu bashobore hanyuma ikindi nanone navuga hari abandi bantu baba baramamajeho muri izi kategori ziri ahangaha nyizi murazibona ariko yaza yagashyiramo ibintu bye ariko akagenda nka nyomberi ntagende ngo agaruke nyamuneka nimugaruke uze urebe ushyiremo hano muri search business yawe nuyibona hari igihe abantu baba barashyizemo amakuru atuzuye cyangwa se yarashyizwemo na bagenzi babo noneho urebe ukuntu wakuzuza ayo makuru ni ibintu byoroshye cyane kandi nta bihenze ni ibintu byoroshye cyane yaboneka nimuze urubuga turukoreshe urwacu isoko rigari ribe rigari koko kandi rikujyane mu bakiriya bawe n'abandi bazaba abakiriya bawe ijuru cyangwa ndetse no hanze y'u Rwanda hari dufitemo abadukurikira n'abaha nk'urugero yuko baba VIP members VIP members urabona ko baba n'abanyamahanga yabaye kategori yabo baragera muri 448 urumva rero no hanze hari abari gukoresha urubuga cyane cyane baga n'abanyamahanga kandi ko u Rwanda rwahuye imbibi n'abanyamahanga nabo babaye ikaze urakoze rero mukomeze kugira ibihe byiza bucuruzi bwunguke umenyekanishe ibikorwa byanyu uwo wese rero uri bubone video yamuneka haba kuri YouTube arayisangaho cyangwa se kuri social media aho turi buyishyire abashe kuyisharinga n'abandi bose babashe kuyibona bityo bazane ibikorwa byabo bibamamarize yamuneka rwose mumenyekane ugurirwe n'abantu bakure ugurirwe n'abantu bari hafi ugurirwe n'abantu rimwe na rimwe navuga ngo utaruzi aba navuga rero ngo mwitindiganya ni mwebwe twaruzani abantu rero noneho by'umwihariko bafite amashop nubwo waza ukayamamaza ahangaha nka shop igurisha ibintu runaka muri iyi kategori tukakwamamarizamo shop ariko ntabwo birangiriraho ushobora kuba uvuga uti mfite amatelefone mfite inkweto mfite n'ibindi bintu ncuruza nk'aharimo za matera ariko ndashaka ko mubishyira kuri e-commerce dufite na e-commerce nayo twabazaniye yitwa isoko rigari shop.com ngaho rero turi kumwe mbere guhora mu guhama mu bwigunge kandi twabazaniye imbuga zibasha kugaragaza ibikorwa byanyu murakoze mugire amahoro y'umugire n'umugisha y'imana nitwa Venance Anzikora nkaba mfite nomero ya 0788 2495 kandi abifuza cyangwa se Zindia hafi ya pa ndetse no mu mujyi hari mugenzi wacu uhakorera dukorana ugatangiye